Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu dufashe turagusabye duhe kuri yo subscribe tuba tuyikeneye nk'amata y'abashyitsi noneho wibuku na kande nawe ku ruhande kunzogera ubashe kugukurikirana amakuru yacu guhera saa 11 n'igice za mu gitondo kugeza saa 4 joro uri mu makuru yacu gusurimo uyivurugutamo ngayo nguko ndibaza ko amaze kubikora niba amaze kuyifyonda fyondaho jyewe ngiye kukwihutisha nkujyane mu makuru kuko nicyo kinyicaje hano kugira ngo nyakubwire turihuse cyane mwatekerezaga yuko ibya Taiwana n'Ubushinwa byarangiye ariko muri mbabwira kenshi ko mushobora kuba muri kwibeshya nkuko tubikesha Minister of National Defense yinjini ya Taiwana ivuyeyo ikagerageza nanone gutangaza yuko Ubushinwa bwongeye gufata indege 26 bakazifata bakongera kugerageza kuzijyana mu kirere cya Taiwana aho yavugaga ko byari bimaze kabiri ndetse batari kubona yuko Ubushinwa bukomeje kwanduranya nanone kuri Taiwana uyu mugabo uyoboye Minister of National Defense yavuze ko ibingibi noneho bigenda birutaho kuba too much kuko ndetse n'abaturage ba Taiwana ubu noneho batangiye kubyinjiramo ndetse bavuze yuko ibyo by'Ubushinwa buri gupanga gukomeza gukora guhungabanya umutekano wa Taiwan abaturage nabo bagiye kujya mu mihanda bakajya kwigaragambya kubera ibikorwa bibi Ubushinwa bukomeje kugaba ibikorwa bibi Ubushinwa bukomeje kugaba ku gihugu cyabo cya Taiwan ibingibi rwose ntabwo yishimiye habe na gatoya wijya kure ndaje nyakuramburire nkubwire neza neza icyo aba baturage bavuze ndetse bashyigikiwe cyane cyane na leta niba uherereye muri leta z'u Bumwe za Amerika ukaba ariho ubasha kudukurikiranira gatanu kuri gatanu tuguhaye ikaze shobora kuba uri muri Washington shobora kuba uri muri Texas shobora no kuba uri muri New York cyangwa muri Chicago tutibagiwe na Georgia ndetse ni henshi cyane na Ohio cyangwa muri Dayton South Dakota hose hose hari abanyarwanda bagenda batwandikira batandukanye batubwira ko bari muri ibyo bice byo muri leta z'u Bumwe za Amerika kandi bahora badukurikirana gatanu kuri gatanu namwe tubahaye ikaze kadusimuke tujyeho muri Canada abari Toronto mubasha kudukurikirana cyangwa se ushobora no kuba uri mu yindi mijyi itandukanye yaho muri Canada ariko uri umunyarwanda ufata akanya ukumva ku makuru ari kuzunguruka hanze urakoze cyane gereka nkujyane mu makuru kwari turimo kukubwira ko ibya Taiwana ndetse n'Ubushinwa bitigeze birangira niyo mpamvu nakubwiraga yuko umuyobozi wa Minister of National Defense ahanitanye wa Taiwana yavuyeyo agerageza n'uburakari bwinshi agerageza kwiyama cyane Ubushinwa ndetse mu minsi yashize aba bagabo bumvikanye barimo babwira Ubushinwa yuko umunsi bazagerageza kongera kuvogera ikirere cyabo ko byanze bikunze bazarasa izi ndege zose uko zizaba ziri kuza z'Ubushinwa zigerageza kwinjira muri kino kirere cya Taiwan ibingibi barabivuze turabyibuka neza ndetse basaga n'abari bari guha gasopo Ubushinwa ariko Ubushinwa niyo wagira gute busa n'ubwavuniye ibiti mu matwi ntabwo bakeneye kumenya nimba koko uyu mugabo nimba koko Taiwan ifite imbaraga zishobora kuba zakwataka China cyangwa kuba zabarasira indege mu buryo bugaragara ntabwo ibyo babyitayeho ahubwo bakomeje gahunda yabo yo gukomeza bazana indege ndetse n'amato hafi ya Taiwan muri make ntabwoba nabukeya bigeze bagira bwo kumva yuko ubwo bababwiye gutyo ko bashobora kuzabarasira indege ahubwo ubushinwa bwo ikibujemo mu mutima wabwo cyangwa se bakavuga ngo ubu ngubu reka tugende tujye gusaza Taiwan nicyo bahita bakora nta n'ibintu byinshi abaturage rero ba Taiwan nabo baje muri iyi dosiye gute abaturage ba Taiwan n'inyuma gatoya aho bagiye babonera mwuka mubi hagati ya Taiwan ndetse n'Ubushinwa
nabo bavumbutse rwose nta bintu byo gukina bavuga yuko bagiye kujya mu mihanda kwigaragambya ko badakeneye yuko Ubushinwa bukomeza kubatesha umutwe ndetse ahanini cyane bakagenda banasenya no mu bice bindi ati rwose uko byagenda kose nimureke dupange turebe ukuntu dushobora kwigaragambya igihe icyo ari cyo cyose Ubushinwa nibwongera kuzana indege zabo bakazizana mu kirere cyacu ibingibi tuzahite tubyamaganira kure twerekane twese ko dutuye muri kino kirwa kwese twerekane ko tutegeze ko twamaganye Ubushinwa gukomeza butubuza amahoro ndetse bakomeza kuzana imbunda zabo bakomeza kuzana indege zabo ndetse n'amato mu bice bitari ibyabo kandi ari bya ari mu bice bitari ibyabo kandi ari bice bya Taiwan ndetse abaturage bumvikanye barimo bavuga yuko bo badakeneye Umushinwa gukomeza kubatesha umutwe ngo byanze bikunze babibereye mu kazi kabo ngo bakagira gutya bakajya kwikanga bikanga indege z'Abashinwa zirimo zitangira kuzunguruka mu kirere aho bavugaga bati wakora guta kazi uri gukeka yuko isaha n'isaha ushobora gukubitwaho igisasu aterega twebwe icyo dukeneye gutuza ntabwo duharanira n'ubuyobozi habe na gatoya ahubwo icyo twebwe turi kurwana nacyo ni ukugira ngo bagerageze bajye babasha kutwubaha kuko natwe tuba tutagiye mu kirere cyabo kugira ngo tujye kubashotora nabo rero nibagerageze baduha amahoro aho gukomeza kuzamura indege n'uwakoraga akazi akabasha kukwihorera ari gukeka yuko intambara ya Taiwana ndetse n'Ubushinwa kishobora kuba iri hafi ati ibi byonyine kubitekereza ni ikindi kintu nihurizo ntabwo tugomba gutekereza ibintu bibi nk'ibi ngibi ari nabyo bishobora kutuviramo kunanirwa gukorera amafaranga cyangwa kuzinduka turi kwishakira amafaranga yatunga abana bacu cyangwa abanyeshuri ngayo nguko ngira ngo murabyumva ibiri muri Taiwan nabyo nibombori ntabwo bigira gutya bigasa nibicecetse undi munsi ukajya kubona ukabona abashinwa bazamuye indege noneho nakubwira iki na Taiwan igahita imera amababa igatangira kuvuga iti ibyanze bikunze ntabwo tuzihanganira Ubushinwa gukomeza batugira karimiro cyangwa se gukomeza twumva ko ari bo bantu barenze cyane ndetse bashobora kuba hari ikintu kitasanzwe bashobora gukora ngayo nguko ndizera ko aya ngaya nayo mwarimu yakeneye kugira ngo mumaze mumenye impumeko yo mu Bushinwa ndetse na Taiwan dore ko twari tumaze iminsi nta makuru yabo turi kubona twibereye mu bice bya Ukraine ndetse n'ahandi mu Burayi hose tugenda tuhazunguruka ariko kugeza ubu ngubu ngayo nguko murumva ukuntu Ubushinwa ndetse na Taiwan bakomeje kurebana ayingwe gusa bavuga yuko igihugu cy'Ubushinwa byanze bikunze cyujuje ibyangombwa byo kwanduranya cyane ati si ukubica ku ruhande ibyangombwa byo kwanduranya barabyujuje kandi wagira ngo babigiriye no mu ishuri ntabwo twibaza ukuntu ushobora kwirirwa ugakubita ameza ngahe ukomeza wataka umuntu utakwataka ugakomeza urenga rwose n'imbibi z'igihugu cye ugashaka kwinjira mu gihugu cye ati ibi ngibi rwose twabigaye ndetse ikindi cya kabiri ntabwo abantu bose ntabwo bajya bumva ibintu kimwe ku buryo Ubushinwa bushobora gukomeza buzana indege zabo umusubiro Taiwan yacecetse nta kintu na kimwe iri gukora ati ntabwo ingibi tuzabyemera habe na gatoya natwe bagiye kujya bazamura indege noneho nibazizamura bazigejeje mu kirere nako duhite tuzamura izacu